yanyoye nzobya. Uyu mugani baca ngo yanyoye nzobya wakomotse ku muntu witwaga Nzobya w'Ingarurira mu Buyenzi. Yari umutoni wa Mibambwe Sentabyo ahasaga mu mwaka wa 800. Bawuca iyo babonye umuntu wanyoye agasinda cyane, bimwe bavuga ngo yabaye Sabizeze. Uwo mugabo Nzobya rero yabaye umutoni w'akadasohoka kwa Mibambwe Sentabyo. Bukeye Mibambwe afatwa n'ubushita buramwica, agwa i Remera rya Rukomanangamba, hari muri Taba ya Gitarama. Amaze gupfa, umuhungu we Gahindiro umusonguye yangana na ba se wabo, abo bitaga Ibigina bya Ndabarasa Semugaza, wari umutware w'umutwe w'ingabo zitwaga Urukatsi. Afatanya na Nzobya banesha Ibigina. Hanyuma ariko Nyiratunga, nyina wa Gahindiro, yanga Semugaza, bituma acikana n'Urukatsa bajya mu ndorwa. Nzobya asigara mu Rwanda. Hanyuma aho Gahindiro amariye gutoneshereza Rugaju rwa Mutimbo, amugabiye akatsi ko haruguru y'inzira no hepfo yayo, Nzobya asubira inyuma bamurebe neza. Bigeze aho arasezera ajya iwe mu Buyenzi, ku musozi witwa Ngarurira. Amazeho iminsi, abantu b'amacuti ye baza kumubwira ko ibintu bimumereye nabi ibwami. Nzobya ariyumvira aturuzi ngo Semugaza acike ansige mu Rwanda. Ahera ko akoresha amakoro yo gutura Gahindiro i Rubona rwa Gihara muri komine Runda, aho hari muri Gitarama. Ahaguruka iwe Ingarurira ataha mu Iceni ku Bisi bya Huye. Mu gitondo arahava ataha i Mayunzwe mu Nduga Tambwe muri Gitarama. Bukeye ataha i Gihinga na Ruzege munsi ya Kamonyi muri komine ya Tawe. Ahageze araza inkera arasinda n'abagaragu be. Inzoga imaze kumusaga abwira abagaragu bati, ubonye ngo databuja Mibambwe ansige mu gihugu, none mbe nsigaye inyuma ya Rugaju. Mbese mwene databuja Semugaza we gucika akansiga mu Rwanda nabitewe n'iki? Ati ubu ndagiye nsange databuja Mibambwe ku musezero i Rutare, ningera kumva ye niyahure mpane nawe. Ubwo ayo yose yayavugishwaga n'inzoga. Nuko abagaragu be baramuhana arabananira, ateshwa inzira agera ubona kwa Gahindiro, aboneza iyepfo ku Kavuza n'Uruyenzi, yambuka Nyabarongo ataha i Kinyinya mu Bwanacyambwe muri komine Rubungo. Amaze kuhagera nanone araza inkera, isindwe riramudanangira, akomeza ya migabo ye yo kwiyabura ntiyagaruka. Ibwami bamenye ko acitse nka Semugaza, bohereza ingabo zo kumutangira ngo zimufate. Nzobya amaze kubyumva arahaguruka ngo acane n'ingabo ze nka Semugaza. Ariko abantu babonye ko babongerezwa n'umusinzi, bamwegukaho basubira i Gihara kwa Gahindiro barayoboka. Nzobya nawe abonye ko abantu bamushizeho, yambuka Nyabarongo aboneza i Burizi. Ageze ku mugezi wa Rusasa na Ntarabana, inyota iramurembye, ajya ku mugezi anywa amazi. Amaze kuyahuga ariyahura arapfa. Icyo cyambu yanywereyeho cyitwa Kazi. Niho havuye ijambo rivugwa n'ubu iryo kunywa Kazi ka Rusasa. Ayo mafuti yose rero Nzobya yakoze kuva ku Kamonyi kugera Rusasa na Ntarabana yakoreshwaga n'itende ry'inturire yihoshyaga, niyo bise Nzobya. Babonye urupfu rwe ruturutse ku itende ry'ubuki n'inturire, barabimwitirira ryitwa Nzobya. Kuva ubwo inzoga yose y'itende bayita Nzobya. Nibyo bavugira ku muntu isindwe ryakoreshejwe ibidakorwa, ati noneho si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya. Ariko kandi kunywa Nzobya uretse abavuga ko bikomoka kuri uwo mugabo Nzobya wo mu Buyenzi, hari n'abandi bavuga ko byakomotse ku nka ya sekuru wa Nyirarucyaba rwa Gihanga. Mu bitekerezo bavuga ko Nyirarucyaba akiri umukobwa w'inkumi yicishije amata sekuru ubyara nyina, agira ngo abisese Gihanga yime ingoma. Sekuru wa Nyirarucyaba yari umwami wo mu Basangwabutaka. Bukeye Gihanga agisha umukobwa w'inama ati, ese mwana wanjye ko naje ino ngira ngo nige uzaba umwami, none data bukuriya ari we sogokuru wawe, tumugize dute ngo mbise mba umwami? Nyirarucyaba aramusubiza ati, hora nzi uko nzabigira, nzabikurangiriza. Ubwo kwa sekuru hari inka yitwa Nzobya. Bukeye Nyirarucyaba ajyayo amarayo iminsi.
Umunsi umwe sekuru ajya guhiga, ahigutse afite inyota, asanga Nyirarucyaba ari we mu rugo wenyine avuruga amata ya Nzobya. Ashyira mu nkongoro aramuhereza. Sekuru amaze kunywa atangira kugira isesemi araruka. Nyirarucyaba abibonye yihina mu cyanzu. Urugo ruha inkongi y'umuriro, araboneza yigira iwabo kwa Gihanga. Nyina wabo witwaga Gihogwe niwe kuvuza iya Gihogwe byavuyeho. Asohotse asanga urugo rwahiye cyane, induru ayiha umunwa, ariko habura uwagira ati komera. Nuko sekuru wa Nyirarucyaba apfa atyo, azize ko yanyoye amata ya Nzobya. Niyo bagereranya n'inzoga umuntu anywa agasinda byo gupfa. Bati si inzoga yanyoye Nzobya. Nuko Nyirarucyaba amaze kwica sekuru atyo, Gihanga yima ingoma. Umukobwa arongorwa na Kazigaba, ariko asaba se ingororano y'uko yamuhesheje ingoma. Gihanga amusezeranya ko abana bamukomokaho bazitirirwa izina rye nubwo ari umugore bwose, bakitwa Abacyaba. Kunywa Nzobya rero bisobanura gusinda ugata ubwenge cyangwa kunywa icyishe.